Rock a steady. Shalom shalom kuri mwese rero mukomeje kurikirana ikiganiro shalom hano turi kuri TV1 ngira ngo murebona ko turi muri studio za Here Record aho turi kumwe na producer Penier ndetse na the pink ça va umeze neza ya meze neza biragenda cyane ngira ngo rero turi hano ku gikorwa cya ndohora indirimbo ya Penier ndetse nawe the pink mwafatanyije ndagira ngo Penier use nkaho tubwira muri make iyi ndirimbo inspiration yayo yavuye he Inspiration y'indirimbo ahantu yavuye premièrement ariko nkora beat ka beat gato nyine koroheje numva shatse kuririmba amagambo ari emotional cyane twari kumwe n'umukobwa muri studio noneho tubasha gushaka kwanza titre y'indirimbo kwanza kugira ngo tugire turirimbe abona indirimbo bifite nyinayo no umufasha ariko indirimbo ni yange na gari ya pink so pink yaramfashije bisanzwe kugira tubashe gukora indirimbo neza isoke so turashaka izina dusanga ari ndohora nyine twumva imana iduhaye titre nziza kabisa so niho rero twakoze beat turashyiramo amagambo turaririmba pink ararapa ebana ibintu Pink ndeje ngugaruke ugatoya wowe mu gitero cyawe cyangwa se muri fo yawe iyo uri muravuga usa nkaho ubwira iki ku muntu utarumva wenda indirimbo muri rusangi nyine nkuko indirimbo ivuga ndohora mba ndimo ndasaba nk'Imana imbabazi yongere insange inkure aho habi ya inganisha heza mbese muri rusangi numva yakaba rya indirimbo ni nk'isengesho ku bantu boze ku Kristo wese waba yaguye nko mu gishuko agasaba Imana imbabazi yifuza ko yongereka mu babareka nk'umwana w'Imana mbese ahama Penier amaje gukora beat amaje kugezaho inspiration yiwe n'igitekerezo cyiwe we wabyakiriye ute narabyishimiye cyane Penier ni umuntu w'umuhanga cyane ko ari urebye ndi nk'ubwa mbere twa tugiye gukorana ya byaranshimishije kumva ikintu ahita agira melody vuba nange biranyorohera cyane ku buryo indirimbo nago yadutwaye igihe kirekire nanubwo yadukomereye kuyandika yes ngira ngo niwa wibuka neza asa nkaho tubwira ishusho we n'iki kintu cyashobora kuba cyarakugoye mu gukora indirimbo muri production umenyere wenda uri kuri pape niyo urumva ko yashakaga ibintu biri emotional cyane n'iki cyakugoye kugira ngo ukore na Penier cyangwa se ukore indirimbo ikintu cyangoye nuko indirimbo twayanditse mu munsi umwe mu masaha nkangaye nkabira ngaho tuhava irangiye so urikumva ubwo nkubura akora cyane ya ariko dufashijwemo n'Imana
ibintu bimeze neza. Yeah. Hamangarutse wenda kuri Peniel gato mbere yuko twumva iyi ndirimbo turaza kuza kugenda tubagezaho kuna igikorwa twa turi kumwe na Peniel ndetse na The Pink hano muri studio za Here Record barimo baravuga cyangwa se baririmba mu buryo bwiza cyane muraza kubikurikirana mu kanya. Peniel sa nkaho utubwira wowe kubgawe ni iki kintu cyakugoye kugira ngo wandike indirimbo kugira ngo wiyumvemo Pink wabitekereje ute usibye kwa wenda mwari muri kumwe. Ikintu cya mbere kivuna abantu babaririmbyi batiyandikira njye kubwanjye sinjye niyandikira mfite abanyandikira indirimbo nkaririmba ikintu kingora cya mbere ni kwandika ariko maze kubona ijambo ndohora twaragerageje dufatanije na mwe mu Imana turabona amagambo turaririmba tubasha kuririmba indirimbo irarangira Pink nawe kuba twaririmbanye no mu rapere mwiza hano mu gihugu kandi ariko aragerageza gukora ibintu byiza noneho umwaka ni bon umva ni ibintu byiza cyane niyo mpamvu nahisemo kurimbana n'uyu Pink kugira dusohore ikintu cyiza narabikunze cyane. Hanyuma wadusubiye inyuma gato watangiye utubwira yuko washaka gukora indirimbo irimo emotionnel cyane cyane itandukanye wenda n'izindi watambukije cyangwa sizoherwa gukora kuki we watekereje kuba washyiramo The Pink nk'umuraperi ku ruhande rwawe? Ubundi hip hop ziyatandukanye hari yo umuntu ashobora kurapa avuga arapa muri pop cyangwa muri dance rock cyangwa muri iki ariko bivana na beat kugira uririmbe ibintu byiza urumva Pink ni umuhanga cyane ntabwo ari kunanirwa beat yari yose twari gukora dushaka kuririmba biri emotional so twarayikoze ndamubwira icyifuzo cyanjye ukuntu tubishaka nawe arabyumva turabikora. Ngira ngo mwababonye rero ni The Pink ndetse na Peniel hano muri Here Record turi mu kiganiro Shalom aho tugenda tubagezaho amakuru atandukanye yaranze gospel industry hano mu Rwanda ndetse no hanze yayo. Mbibutse ko turi kuri TV One buri cyumweru kuva saa 7 kugera isaa 8. Ni mu kanya gato ndaje mbagezeho ibikorwa bitandukanye by'iyi ndirimbo ni indirimbo nziza cyane nagushimira nawe uri kudukurikira muri kano kanya ushobora kumva ndetse no gushaka. Manando hora, manando hora, manando hora.